Mwiriwe neza, nitwa Emuhilo. Uyu munsi wa none tukaba dufite ni umuntu ufite impano idasanzwe. Twabashe guhura nawe, yari arimo gutembera hano ngaha muri hafi ya stade. Hanyuma twabashe kumwegera, turamuganiriza, yaduhaye umwanya. Yitwa Butuyu. Butuyu wa welcome. Murakoze cyane, murakoze cyane kabisa, murakoze kumpa ikaze. Nanjye reka mpereze ikaze abantu bankurikirana. Nanjye ndabashimiye kuba mugiye no kureba kino kiganiro kabisa. Guys, tugiye gukubura ubu none sayizi. Kubura. Tugiye gukubura kabisa. Bo nanjye ndabashimiye kuba mumpaye ikaze kuri iyi channel. Nanjye kasaba abantu nanjye munkurikirana, mushyigikire, mushyiremo amakomenti. Mbere y'uko mvuga ibintu byose, mushyiremo amakomenti, amalayiki, amasheya, kugira ngo nyine abantu nyine mwerekane urukundo mu nkunda, bazanumire n'ikindi gihe ngaruke. Bayita iyi channel bayita Mbonye Talent, bajye bakurikiraho ibiganiro byawe. Ah, Mbonye Talent, Mbonye Talent kabisa. Mushyigikire nyine, mushyigikire. Nimumara kunshyigikira bazongera abantu mire nyine njye mbacishirizeho ibiganiro. Abafana banjye mwese nimuze, abamabuja, ababosi, abakozi bagenzi banjye, abakozi bagenzi banjye nyine tu. Sinzi ibintu nyamakuru ashakira nyine, wenda yambaza naye nkaba namusubiza, kuko ibisubizo njye banyita ibisubizo kabisa. Banyita Emuhildo. Uyu munsi wa none rero tukaba twakwakiriye, ikaze, wawe ikaze kuri Mbonye Talent. Murakoze kumpa ikaze nanone. Mere nk'ugarutse bwa kabiri, ndahari kabisa. Ikintu wenda cyatuma nanjye nibohora kuri YouTube, ngomba kwibohora nkavuga n'ibintu natavuga kuri TikTok. Ngomba kubohoka kabisa, kuba mungira icyizere mukambukira. Mbonye hano ngaha ku gitangazamakuru, watangiye talent yawe ryari? Watangiye impano yawe ryari? Ni kera cyane. Ntabwo ari kera. Wenda nabyita wenda nifuje gukora ibintu bijyanye no kugaragaza impano yanjye. Ndagwanyagwanya mu bintu bw'ubukomedi biranga, ariko sindavuga ni iki nakora nzi neza. Sanga ikintu nakora nzi neza ari nk'iki, ari ikintu nkora nyine, ubukozi bwo mu rugo. Kuba ndi umukozi wo mu rugo nicyo kintu navuga. Kandi wenda niba ari nk'umumabuje umbwiye nabi, mbone aho mbivuga mbohoke, nihagira abantu babibona, ariko wumve muri njyewe mbohotse. Ni uko natangiye, wenda nabara ko hashize nk'umwaka umwe nangira izo boro. Hanyuma impano yawe ntabwo isanzwe. Documentary, abantu bagiye batera documentary kuri TikTok yawe, abantu benshi mbona bagukunda cyane. Ni irihe banga ukoresha? Nta rindi banga, ibanga ni uko mvuga ukuri ducamo. Biriya bintu ugasanga nk'umumabuja ni nk'urugero ukuntu tuba twavunitse buriya. Nawe uko kuri gucamo se, cyangwa ni abo ngabo uvugira Oya, baguca muri uko kuri? Oya, ntabwo ari abo mvugira, kuko nanjye ndi umukozi wo mu rugo. By the way, ndi umukozi wo mu rugo. Ikintu cyambayeho bwa mbere nkumva nahita ngisohora ni ikintu cyo kwishyuza agashara. Ako tubyemere, niba uri nk'umubosi ukaba ufite nk'umwana cyangwa ufite nk'umukozi, gute tubishyuza mukatubaza banki dukoresha? Muba mutekereza ko ducuruza? Sorry, sorry, sorry. Byabashije kukubaho? Byambayeho. Hari ahantu nigeze gukora, nabaza umubose nko ati ukwezi ubundi amafaranga y'umukozi wo mu rugo wagira baba ari iminyatsi. Amafaranga yacu aba ari iminyatsi iyo duhembwe pfu. Uyo ngo pfu, niba hari umuzimu yakubura ugakubura ukubura yose yatwara nawe byaracanze, kuko duhembwa dufite imipango twarapanze pe. Ariko amafaranga ageze mu ntoki kugira ngo baducometse ku mashanyarazi, duhindura ibitekerezo byinshi. Mbo n'abantu bari kunkurikirana nyine, bagenzi banjye bavugisha ukuri, niko bigenda. Duhindura ibitekerezo, ugasanga dukoze indi mipangu, none warapanye agashara kawe kazaza hari kubura nk'iminsi 3. Bo ukavuga ati bose amemba ku itariki 4. Bo itariki 4 zageze uyu munsi, ndamwishyuza azayama kuri 6. Ariko za zindi 6 umubajije ahita akubaza konti ya banki, kubaza ati se konti ya banki, ni umucuruzi, nkora muri BNR se? Basi bikaducanga, nicyo kintu kitubabaza. Okay, Ugasanga uteze mu iminsi. bintu byakubabaje, n'icyo nacyo kirimo? Ibintu byambabaje mu kazi ko mu rugo ndagakora, ni kenshi, ariko nizere ko Imana ifashe ntare iyi boro, kuko abamabuja b'i Kigali baba bararutse bahita kwirukana nijoro. Ni byinshi byambabaje, byinshi. Watembereye uyu munsi wa none? Uyu munsi ni naje gufana akamaci kuri stade, nibwo umuntu afatiranyije, ariko mvuge ku bintu wenda byambabaje. N'ibintu byambabaje ni ikintu twese ku bakozi bo mu rugo kiratubabaza kandi kikanatubaho. Nka gutya ugera mu kazi bakubaza uzi iki, byose ndabizi. Wamara kugera nyine umaze kumenyera. Ahita akubwira ati: "Njyewe njye nkwigisha kugira ute gukaranga inyama." Wumva ikintu, wumva ukuntu bakunda inyama bamabuye kurusha twe ubwacu. Noneho uraziteka, iyo zigiye gushya, zikimara gushya ahita akubwira ati: "Kanze nkwigishe gute ukuntu bazikaranga." None abikwigisha ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukaba se niba ari amashuri ntabwo arangira, ni university igiye gukurikizaho bikaducanga. Hanyuma Butuyu, twabashije kugira amahirwe yo kugufatisha. Ese oh, sorry, mumbabarire, ese buriya Butuyu, buriya ku bantu bari badasanzwe bakumenyereye ku biganiro, wabibwira mu buhe buryo? Wabibwiye ubanza wabanje kubibwira, ariko nko muri talent yawe wakagombye kuba wabereka muri talent yawe, kuko hari abantu batari basanzwe bakumenyereye muri ubu buryo, muri ibi biganiro, watangira ubiyerekaho gakeya bakamenya niba ari wowe cyangwa ari undi turi kubabeshya abadukurikiye. Oya, ku bantu banzi barabizi, ni njye, ijwi ni iri. Bo nk'ubu nishyizemo njye ubwanjye, mfite akantu bita gukubura, mfite akantu bita gukubura. Iyo dukubura bariya bamabuye rwo baradusebya. Nk'ubu leta Gakore turebe. Nk'ubu kadukubite nk'ara badutekesha inyuma zajya gushya. Yego. Ariko ndashyera hagati twihutishe nyine ikiganiro, ndi kwihuta. Nk'ubu wasanga Nta na kibazo, agiye kuza. nta kibazo. Kandi wize arabashyitsi ngo abamabuje ngo dutoteze, badutonganya, abakozi bo mu rugo bamaze kudusesereza. Ibaze kuba dutekesha inyama zajya gushya bakaza bakazirebera bakazitekera. Yo. Ibaze kuba dutekesha amafiriti baduhengereza mu birahuri. Kubura, kubura, kubura abo bamabuje bateye gutya, kubura, kubura bose ubavaneho. Yeee! Buriya. Murakoze cyane, Butuyu. Ufite impano idasanzwe. Aka kaboro, iyo ndi kuvuga gutya nerekana agahinda, kuko biranatubabaza abakozi bo mu rugo twese, twese biratubabaza. Nk'ubu ugasanga umukozi wo mu rugo mabuja avuye mu kazi ahise aza kubaza ngo: "Tati, umwana yariye?" Niba hari abandi bana afite wenda bari kugaburira, ugasaba biragucana, akubaza ibintu bigaragara urabyutse ubundi. Impano yawe watangiye ryari, Butuyu? Impano yanjye natangiye kumva kindimo nka nyuma hashize nk'amezi nk'arindwi nkikimara kumva ko impano yanjye indimo, kuko abantu barampamagaraga nkababwira ubuzima, nk'abantu baba bari mu cyaro, nkababwira ati: "Man, mu mujyi ni danger, ibintu bimeze nabi nyine, nubwo tuba tugaburirwa ntabwo buriya tuba twishimye." Bagaseka bakavuga ati: "Nyamaze ibintu uvuga wanabikuramo comedy kandi zikumvikana." Nkamubwira ati: "Man, buriya ugasanga man, ahantu nkora ngewe mabuja ambarira isabune, niba agira ngo ndayirya, niba kandi agakunda isuku te, agakunda isuku, ariko akagukotora ku isabune." Hari amabuja aba bateye gutyo, akaba akunda isuku ariko isabune akayikotora, akakubaza se, aguciramo agace, ejo akuzanira akandi, ejo bundi akakubwira ati: "Gira isuku." Uragira isuku te kandi gukotora ku isabune? Niba man kangira inama nk'aba mabuja barimo kunkurikirana: niba ushaka umukozi mwiza, nawe mubera umukozi, nawe mubera umumabuja mwiza, umuhembere ku gihe. Numara kumuhembera ku gihe, umuhembe umushahara we wuzuye, kuko idongera amenetse urakasa iyo. Butuyu, uyu munsi wa none ufite manager? Manager arahari, manager arahari. Ku bantu bamushaka wenda aze gushyira nimero kuri iki kiganiro, ndaza kubijyamo. Muhereze nimero za manager, ashyireho nimero, umuntu washaka niwe yahamagara. Manager arahari, ariko ku nkotura nabyo nyine biba bigoye kubera ko nyine mabuja tuba tugenda ducananamo gutyo, biri aho ngaho. Okay. Uyu munsi wa none rero turi kumwe na Butuyu mu kiganiro. Butuyu, uyu munsi wa none ndabona akanyamuneza ari kose. Ni iki guteye ibyishimo ku mutima ndetse no ku n'imbere hano inyuma hagaragara? Ni ikihe kiguteye ibyishimo muri uyu mwanya? Tutagiye kure, ikintu cya mbere kintu ibyishimo, njye mfite ibyiringiro kandi mfite icyizere ko abafana banjye bari burebe kino kiganiro kandi bakagikunda, bakagishyigikira, bamara kugishyigikira nanjye mukazongera mukantumira, noneho nkabohoka nkavuga n'ibyo natavugiraga hehe kuri TikTok, nkaza nkabivuga bakabikunda. Baba mabuje bamwe bangwanya bavuga ati: "Uradusesereza." Ngomba kubasesereza hano, ndabakubura, ndabakubura, naje nje ngo nk'uburefu. Ugomba kubakubura. Ni akahe kantu aba followers bawe bakumenyereyeho, abakunzi bawe bakumenyereyeho? Akantu bamenyeyeho ni ako gukubura. Kubura, kubura. Ndabakubura kabisa. Okay. Abamabuje ndabakubura. Waduhaye umwanya, Butuyu, waduhaye umwanya kubera iyihe mpamvu waduhaye umwanya? Icya mbere cyo hari ikintu bita kuvuga ati n'uba ugeze kuri mikoro ntukayiteshe agaciro kandi uzanayubahe, kuko uba ugeze mu rundi ruvugiro. Nk'ubu niba umbwiye ati: "Manager mwavuganye, ngwino ukore gutya." Ntabwo Turashimira na manager wawe kuba yaduhaye umwanya wo kuba yakuduhaye wowe kugira ngo tuvugane. Turashimira management yawe kuba yakuduhaye kugira ngo basi tuganire njye nawe. Ndishimye cyane ku kiganiro waduhaye, ndetse na management yawe ikaba yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire nawe. Turabashimiye, ndetse turanabanje no kunabashimira bakunzi bacu. Turabashimira cyane kuba namwe mwashizemo umwete kugira ngo tujye turebe ko twavugana n'uyu muntu. Turabashimira cyane. Butuyu, turagushimira cyane nawe. Nanjye ndabashimiye kuba mumpaye icyizere cyo kuza gukora ikiganiro, kandi nizere ko bitazababongamira ku bantu bankurikirana bamwe, ku bandi, nawe ku bwawe kuba nkoresha ikiganiro. Njye mvuga ukuri guhari, ukuri ducamo. Amakuru twacukumbuye ni uko hari YouTube channel bita Butubi uzajya ujya unyuzaho amakomedi. Byaba ari byo? Channel irahari. Utu tuvideo mubona kuri TikTok, ku bantu bose bankurikirana kuri TikTok, utu tuvideo mubona nzajya nkora karekare kako, fate nk'akavideo niba kagafite amasegonda 30, nkagira umunota, maze nkajyane kuri ya channel bita Kuko benshi bagomeje kubigusaba. Barabisabye ari benshi, bavuga ati: "Se kuko kuki ukora utuntu duto?" Ndabya ati: "Rero TikTok ntabwo nakora ibintu binini, ngomba kubikorera he? Kuri YouTube." Nimbona urukundo rwanyu, urukundo rwanyu nararubonye. Bafana munkurikirana, nanjye ndabakunda kabisa, ndabashimira kubw'urukundo. Ndanashimira abantu bantuka muri comment nabo. Buze muntuke. Shimira Nimuze. abakwanga. Nibaze nibo nkeneye. Okay, Butuyu, uyu munsi wa none rero hari abana bakora nk'ibyawe ariko bakaba ntaho baragera. Ni irihe banga waba warakoresheje, Butuyu? Ibanga nta rindi, ni ukutitinya, kuko iyo witinye n'ubundi n'umuntu uri kukureba abona ko witinya, ariko iyo uvuze ukuri niyo mabuja wawe yayibona akaba yanakwirukana, uba ufite abandi bantu bakurebye benshi uhamagara ukabwira ati: "Mundangira akazi ahandi," ukajyayo. Mabuja gukora akadefo wakagira hanze ugasanga ni uko. Ni abanga, ni ugutinyuka ukavuga ukuri ukabohoka tu. Okay. Mbo abantu benshi bagukurikira baribaza: se Butuyu afite imyaka ingahe? Butuyu mbese ubwo ngubwo yaba nta mukunzi aragira cyangwa aracyari mutoya? Butuyu abayeho ute? Ya Butuyu nibyo bibaza. Bo kaduhere ku kibazo wenda cy'umukunzi. Ngenda mufite umukunzi wanjye ni ibyombo. Mbyuka mu gitondo noneho ikindi kandi nta nubwo ari umwe, undi ni itorosho n'indobo z'amazi, kuko nicyo kintu mbyuka mbwira ati: "Mobera, mobera," nta kindi. Ntabwo wenda turegetse ibintu byo gutebya, nta mukunzi njyewe naho nabibonera umwanya, kuko mfite kuvugana n'umukunzi biriya by'abakunzi, ugasanga ashirije agasamake ka bosi ankase 500, kandi ibyo 500 ntabwo umukunzi yabima. Ntabwo ibintu by'abakunzi. Butuyu yabayeho ubuzima bumeze gute? Ubuzima mbayemo, ndi umuntu uvugisha ukuri kwinshi kandi kuzuye, byaba rimwe na rimwe nkabizira. Nkaba mbayeho nk'umuntu nyine ukunda ibyo akora, cyo nkakunda akazi kanjye, kandi nkubaha n'abantu, nkubaha n'abafana banjye bose. Okay. Butuyu, aho uboneye management ubuzima bwagenze gute? Aho mboneye Ese mu mitekerereze yawe byahindutse gute? Ni ikihe kintu cyahindutse mu ntekerezo zawe? Ni byinshi, kuko aho muboneye, ni byinshi byahindutse, kuko arankotorora. Hari abantu banjagarazaga, abamabuji bampamagara bambaza abakozi iki, ariko ubu njye ntabwo ndi umukomisiyoneri. Niba ushaka hamagara management, nimero ze zirahari, uzishyire kuri iki kiganiro. Zirajya kunashyirwaho, nta kibazo. Uzishyirireho. Niba umukeneye muhamagare, niba wumva ko hari ibyo nagukorera muhamagare. Ariko ku bantu bo bavuga ati ngo nabonye management, ngo sigaye mbura, ntabwo ari ukubura, ndahari. Videwo zigiye kujya zisohoka zibagereho. Hari abantu batangiye kubigushinja. Bajya bambwira ko mbura videwo. Sohora videwo kabiri mu cyumweru, ndakeka babizi bose. Sohora kabiri mu cyumweru. Ikindi kandi kuri YouTube mwebwe muze mushyigikire gusa, mushyigikire. Niba ngombwa ntabwo nasohora videwo, nabona ba videwo nyinshi N'iya mbere mutakunze. Batarayireba cyangwa se Muzikunde maze mbahereze izindi, mumbabarire please. Kuba mabuja n'ababose, abakozi bo mu rugo, ubundi njya mbona content yanjye buriya abakozi bo mu rugo batwubahe. Uzi ko twebwe buriya uri kureba twe tubitse amabanga, buriya umukozi wo mu rugo. Abaza amabanga kurusha nyir'urugo. Aba yazi kurusha Ayamenye mu nyir'urugo. buhe buryo? Uburyo yamenya, buriya njye mfite kumenya amabanga ya mabuja ku ruhande rwe, nkamenya n'aya boss ku ruhande rwe. Niba buriya mabuja arayahisha boss, na boss arayahisha mabuja, ku buryo njye ayo mabanga yabo nyashyize hanze, ku buryo njye ayo mabanga ndamutse nyashyize hanze, urugo rwagurumana. Nkabaneye nde? Nkabaneye boss kudeta, ariko Niyo mpamvu ugirirwa icyizere butuye mu kazi kawe, mu byo ukora, ugirirwa Buriya, icyizere. Ngo impamvu njyewe n'akazi ndimo nkatindamo, n'umumabuja ndamushimira, ni umuntu usenga, kandi iyo abonye videwo zanjye we yumva ko nyine ari ukuri, kuko biri mu bamabuja benshi. Hari umumabuja uba ufite ukavuga ati Ntabwo yigeze abona video yawe bwa mbere ngo atangire agutekerezeho ko ashobora kuba uri gukora ibintu bidahwanye n'amarangamutima ye? Kubera ko si hamwe nakoze, nakoraga ahantu henshi, najyaga ahantu nkavuga ukuri, yayibona agahita avuga ati: "Sohoka kwa heri, sohoka." Pfa, agakubura ingegera. Yamara gukubura ingegera rero, nanjye ngatigita ahandi, ngatigita ahandi, ngatigita ahandi, nabona naho nahagera umumabuja yaza, ndavuga ati: "Se kade." Umumabuja akadega yigeze, hari umumabuja witwa akadega, ni nk'akari sha amabuja kweri, uyu mumabuja. Hari undi mwigeze kubipfa? Barahari, si umwe si babiri kubipfa. Mu kazi kabo ugasanga wenda asanze ndi kugira ute, ndi kuburugana vuga ukuri, ugasanga ndi kuvuga ukuri nasama ngo ye. Ugasanga ndabisize, yaba ari hanze ya gate nimbimenye ko yaje nk'imodoka yayisize yajya ahantu hafi, ugasanga ndi kuburuga, ugasanga mvuze ibiki, ibyo yankoreye, ariko Uri mu buriya gikorwa, uri muri action, uri gukora video Ariko buriya zawe. Abamabuja bagira imico yabo ni imwe, 70% bose imico yabo ni imwe. Niyo mpamvu nyine akubona akumva uvuze ukuri kuramuriye, ahise akwirukana. Ubundi twe tuzira ukuri, tuzira ukuri, nicyo kintu tuzira. Yego. Hanyuma Butuyu, wakomeje gukora video, hashize igihe kingana iki umaze ukora ibi bintu? Ntabwo ku bantu bazi account yanjye ya TikTok, ntabwo natangiriye kuri mu kuvuga ukuri kwa kwigira umuvugizi w'abakozi bo mu rugo, ntabwo aricyo kintu natangiriyeho. Natangiye nk'utu video ndi kubara umushahara nahembwe, natwo baraturebye baranadukunda, kuko nari nyiri umujangweri, ndaho ngaho nyine aho ati: "Jya kwiga sha, jya kwiga." Niho natangira, wenda nza kuzamuka numva ko ibintu ndimo mbizi neza, numva ko ndi kuvuga ukuri. Nazamukiye ko ntabwo nazi, si ukuvuga ati wenda narazamukiye nyine, numvishije abantu bahise bankunda ari benshi. Yego. Hanyuma uyu munsi wa none wabonye management, mu ntekerezo zawe harakuze cyangwa haracya? Gukura ni abafana bagomba kubigiramo uruhare. Niba ubonye video ari bwo bwa mbere uyibonye, menya tese kugira ngo mushyigikire byagenda mu buhe buryo uretse Byatangiye bite? Bajye kureba n'utuvideo twawe Bagende uko byatangiye. Barebe video uburyo byatangiye, bashyigikire. Barasanga Butuyu yarakuze uyu munsi wa none. Barasanga narakuze. Burya utarakuze ntabwo wabona management. Ntabwo wabona management utarakuze. Buriya tugaragaza impano yacu, kuko twe nta bushobozi tuba dufite bwo kuzikoresha. Ariko hari ibintu bavuga ati ngo umukene ashinga umushinga, umukire akaba ari ushora. Nabigereranya nkabyo, kuko twebwe nyine ni ukugaragaza impano, twabona management we akaza nyine akadushyigikira, agashora we ubwe. Butuyu, uyu munsi wa none rero tugize amahirwe duhuriye nawe hano. Turagushimira cyane kubw'umwanya waduhaye ndetse no kubwa ibitekerezo wabashije kutwakira neza cyane, wabashije kutuba hafi, ndetse wabashije kumva ko ugomba kuduha ikiganiro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Njye nitwa M Hilo, uyu nguyu turi kumwe muri background mu kiganiro bamwita Butuyu Comedy. Butuyu Comedy, ni iki wasorezaho ubwira abafana bawe? Nta kindi, ntabwo navuga byinshi ku bafana banjye. Abafana banjye bankurikirana kandi bankunda, mwebwe mugende mushyigikire gusa, mukanamara iki, ama comment, ama share. Ariko nunyandikira, ariko ufata umwanya ukajya gukora comment uri kunuka kweri, bikumarira iki? Wagiye ukajya mu byaro ugahinga, ukava mu bujiji wirirwa uri kunuka. Reka ndeke kugasubiraho. Ikintu nabwira abafana banjye, mushyigikire, muze nyine mushyire muri comment, muvuga ati: "Butuye hejuru," mushyire mu turiro nze nkubure. Mane we, zimya kamera, zimya kamera, kubura, zimya kamera, mane we, kubura. Okay, turagushimiye cyane, Butuyu. Murakoze cyane, murakoze cyane. Nanjye ndabashimira cyane. Yari M Hero turi kumwe na Butuyu. Turabashimiye cyane kandi mukore like, share and subscribe. Mugumye mutufashe ndetse mukomeze kugubwa neza hirya no hino abantu bari buze kureba iki kiganiro. Turabashimiye cyane, murakoze. Kubura, kubura, bagenda kubura twa.